Nigeze nkubwiraho igihe bari barimo kuyitangiza kugira ngo babashe kujya bahangana neza n'uyu mugabo w'Umushinwa ndetse n'uwa South Korea Kim Jong-un. Yasenda gusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. We mutaramu utajyuva kuri Paparazzi tuguhaye ikaze, nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu kugira ngo tubashe kujyana muri aya makuru. Niba mwamaze kuba tayari, tugiye kwihuta cyane tuve muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika twerekeze muri Asia. Hano naho usanga Uburusiya, naho usanga Ubushinwa, ukasanga North Korea, South Korea, Japan, Taiwan na Philippine. Rero niho usanga ibyo bihugu. Ubu rero tuvuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yaho bamariye gushinga uyu mutwe wa Space Force. Unyumve neza, nuze kugira ngo ni Space Force ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nigeze nkubwiraho igihe bari barimo kuyitangiza kugira ngo babashe kujya bahangana neza n'uyu mugabo w'Umushinwa ndetse n'uwa South Korea Kim Jong-un. Rero kugeza ubu ngubu barayifashe, barayizana neza bayishyira mu marembo ya North Korea. Ubwo ni ukuvuga ngo mu marembo ni muri South Korea, bakaba ariho bashize ibirindiro byayo bikuru ku buryo ariho igiye kujya ibarizwa. Ibingibi ntabwo byigeze byakirwa neza ndetse na South Korea na North Korea kugeza ubu igihugu cya Kim Jong-un kikimara kumenya yuko uyu mutwe wa Space Force bawuzanye hafi hano muri South Korea. Ntabwo bigeze babyishimira. Reka turebere hamwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyisobanuye. Ni iyihe mpamvu ki izanye uyu mutwe ikawuzana neza ikawegereza North Korea? Uyu nguyu ni General Brigade General James Okello. Uyu nguyu ni we uvuyeyo, ari nawe wari usanzwe uyoboye ingabo z'uyu mutwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nubwo bawushizeho utamaze igihe kinini utangiye, uyu bawushiriyeho North Korea ndetse n'Ubushinwa kugira ngo babashe kujya bakurikiranira hafi cyane ibyo abashinwa bakora ndetse na Kim Jong-un. Bikaba rero ariyo mpamvu Abanyamerika ngo bemeje yuko uyu mutwe utagomba kwicara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa, ugomba kuza hafi cyane ahari ba adui bashaka kugira ngo bakurikirane neza ibyabo. Rero nk'uko ndimo mbikubwira, kugeza ubu ngubu izi ngabo zije za Space Force zikaba zigiye mu gice muri North Korea mu gice cyitwa Osadi. Niho ubu ngubu bamaze kubona ibyicaro n'ibirindiro byabo aho bizajya bikora. Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza ubu irimbanyije no kuhakorera akazi kenshi kugira ngo ibashireho ikoranabuhanga, babashe kujya babona neza amakuru ya bino bihugu nk'uko ari byo bashaka cyane. Bakoreyeho tageti kugira ngo uyu mutwe ujye wibanda cyane aha ngaha. Space Force niyo akazi kayo ikora. Ntimugire ngo ni wa mutwe w'ingabo ukomeye cyane, ntimuze kubyitiranya. Rekada ni ukuvuga ngo impamvu bo babazanye aha ngaha ni uburyo bwo kugira ngo bajye babasha gukurikiranira hafi cyane ibi bihugu, kuko ntabwo biba biri kure na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mutwe wihariye wizi ngabo cyane cyane wo nibyawo ni ukurwanira mu kirere, ariko apana izi zindi zisanzwe zirwanira mu kirere. Iyo bavuze ni ingabo ziba zishinzwe gukurikirana imirwano cyangwa gucunga umutekano mu isanzure, nizo zitwa Space Force. Ari nazo rero zishobora kujya zikurikirana cyane cyane imizinga Kim Jong-un agenda yohereza. Bo baba bafite ubushobozi bwo kureba uyu mizinga bohereje iguye hehe, bayirashe uburebure bwayo ni hehe, noneho bakagira n'ubushobozi bwo kuba
igihe icyo ari cyo cyose Kim Jong-un yarekura umuzinga abangaba bafite ubushobozi bwo kuba bashobora kuwuyobya ukagwa yenda nko mu nyanja karundura cyangwa se bakawuyobya ukagwa handi nicyo kintu ubundi cyane cyane bashinzwe rero kugira ngo bakurikirane neza Kim Jong-un bagombaga kumwegera bakaza hafi cyane naho atuye muri kino gihugu nubwo Kim Jong-un bimubabaje ariko mu kumubabaza akaba nta kintu araba kubitangazaho gusa nubwo uyu munsi aribwo babifunguye ku mugaragaro mwitegure Kim Jong-un kugira ngo nawe yemeze abanyamerika noneho menye aza kurekura imizinga hafi 300 kuko we azira kubona umunyamerika afite ibintu akoze byo gushaka kumwereka ko amuri hafi ndetse akomeza kuba ari komeza kumucunga yaba nabo bakora ibishoboka byose bagakora ibindi kugira ngo bere ku munyamerika ko batamutinye si bigusa iyi space force bayibazanye muri Korea yepfo gusa ahubwo ihawe n'umwambaro wa gisirikare utandukanye cyane n'imyenda yindi sanswe y'ingabo z'abanyamerika basanzwe bambara no kuvuga ngo imyenda bahawe iratandukanye cyane no gusa ntabwo bisa mu yandi magambo bishaka kuvuga ko aba basirikare bo bihariye cyane nubwo ari abanyamerika ariko barihariye batandukanye n'abandi basanzwe uko basanzwe bambara nabyo uyu mu generali yabisobanuye aravuga ati uyu ni umutwe w'ingabo wundi utandukanye n'uriya wundi musanzwe muzi urwanira mu kirere uyu nguyu n'ujyanye n'isanzure rero ntabwo tugomba kuba twese dufite imyenda ya gisirikare imeze kimwe yego n'abasirikare kandi bakabuhariwe bazi no kurwana bahawe training ikomeye ariko ntabwo dushobora kuvuga ngo uko byabimeze kose ngo tuvuge ngo bose tugomba kubambika imyenda imwe isanzwe oya abangaba bari mu kindi cyiciro ari nayo mpamvu tugomba kubatandukanya n'abangaba noneho umuntu yajya mu nko mu biro byabo cyangwa muri serivisi zabo ukaba ugomba kuhasanga umunyamerika wundi uri mu yindi shusho n'imyenda yambaye yindi rero ibi byose babitangiriye hano muri South Korea ku buryo nabo bemeye kubaha ikintu bemeye kubaha imyambaro itandukanye n'iy'abandi basirikare ndetse n'ibikoresho bindi bari bakeneye ibyo bamaze igihe bavuga ko babikeneye kugira ngo babitangirane nabyo leta z'ubumwe za Amerika imaze kubigeza hano muri South Korea rero reka dutegereze turebe icyo Kim Jong-un aza gukora nyuma yuko aza kuba amaze kubona yuko bamuzaniye uyu mutwa gisirikare ukaza mu marembo ye kandi ibingibi nibyo bintu akunda kwanga binamusharirira cyane kubyo gusa reka tutegereze turebe icyo aza gukora nyuma yuko aza kuba amaze kumenya ko noneho aba bantu bakomeje kuza bamusatira ndetse bakabarwa byanze bikunze niba ari uguhungabanya iby'ubwirinzi bwe deja biba byamaze gukorwa rero nawe reka dutegereze turebe icyo aza gukora nyuma yuko aza kuba amaze kubimenya neza yuko izi ngabo ziri muri South Korea kandi icyicaro cyabo gikuru kindi cya kabiri cyunganira kiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kukizana hano muri Korea y'Epfo umubano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na South Korea umaze igihe ari nayo mpamvu cyane ndetse ibi birya Kim Jong-un akabona yuko uyu nguyu wa South Korea byanze bikunze ari sireti we w'urwego rwo hejuru niyo mpamvu bahora banahanganye mu buryo bushoboka bwose reka twongere mu kanya mu yandi makuru witeka aguhezagire.